umusinzi muvandimwe nkunda. Dore amasara barirwa ku ntoki, nyuma y'imyaka hafi ibiri barongeye bafunguye tubari. Kuwishimye nanjye niko nishimye. Agashahara kazu katsembe ukajyane kwa yewupima na mucoma wihuta mwibagiwe. Ha, uribuka cya gitabo cy'amadeni na yamvugo ngo nyongera kandi nabari ubongere. Wanezererwa bati indira wundi rwose mutwongera ibintu biriho. Musinzi muvandimwe, dore tubari n'amashuri ni nkaho bifunguriye icyarimwe. Uramenye utwakoreye ikoroni dohoye, utazaduhohomera biriya bibondo byawe bikaburanirwa bikabura uko bijya ku ishuri nyabo. Ubundi kore waramenyereye agakoma n'akawunga, wagira amahirwe agacupa utumye kakagusanga mu rugo kavuye kuri butiki, uzongera kubeshya madamu uti kigero unywamo ko yakibonye. Kurabizi kwa n'igihe yakuzaniraga agacupa waburaniwe akakugobo akagutamiza kamwe, niba bitari ukugira ngo igikoma cy'abana gitere kabiri. Kora uko ushoboye rero muvandimwe, ibintu bihinduke, kuko ubanyiri utubari bafite umugambi wo kukugandisha amadeni bakagusukaho. Icyo gihe numara kunezerwa yo baguhimbira uzutanyoye ngo babone indonyi. Ubugira ngo bo ibi bintu byabakozeho, uzasanga bakubwira ngo turagukumbuye, naho baba seriveri kazi bashiki bacu bamwe baba batarazanywe n'akazi gusa. Ubu imigambi nabo ni myinshi. Ah, ngaho kukubikira utuntu barekereje. Tonto, reka tukubikira ikote n'igikapu, nukenera gutaha turaza kubiguha. Numara kuyagara baragushoka. Cya cyubahiro cyawe bwa bushongore n'ubukaka babijajabe bakujajwe kuri buri wese, amakuru yose agere no kuri mutima w'urugo, inshuti n'abavandimwe nabo babimenye. Ese ko nubundi mu rugo ryamirikaga muvandi, waritse tugahindura umuvuno tukajya duhura tuganira imishinga yunguka.